Sud Africa n'icyongereza gusa ikintu kiri kubahuza ni ba interpret none mu nama bakora za briefing hada mu bambiro kuri centre ya commandement donc bakoresha ba interpret nibo basobanura FRDC uko bose nta no muziki icyongereza n'igiswahili abakizi ngira ngo commandant ura coordinateur mwumvise igiswahili yavuze kandi ni umuswahili ariko cyamaze kugenda ngo kujya mu mvu n'icy'abatanzania byaba bigoye bakoresha ba interpret uburyo no kuri za manipaka habari za ba interpret usobanurira awunganisha abarundi n'abakongomani n'abatanzania ni interpretation bakoresha kandi cyane cyane n'abasivili bari gukoresha kandi ariko numvise ko MONUSCO itangiye kujya ibafasha kugira ngo ikore coordination yaba interprete abari bajera noneho amabwiriza ya commandement atangwe muri bantu mu rurimi bwumva urumva birabagoye cyane birabagoye ku buryo biri kuvamo no kugira barasane bo bonyine bamwe bakagira bamwe ni atuyi n'abandi ni atuyi ariko nizere ko ni bya bindi ko ni Imana agize ingabo za Farao imbere ya Isirayeli ngo Imana ikora inziga zabo z'amagare yabo ibacanga no mu rurimi kugira ngo muri byo kubucanga ururimi ni iyindi nsinzi ikomeye cyane kuri M23 kuko langue ya commandement babuze niba bafata igiswahili niba bafata icyongereza niba bafata igifaransa abasud afurika bavuga ati ntitwashora mu gifaransa abarundi bo bakomandinga mu kirundi abatanzania bagakomandinga mu giswahili ubu kiri kubahuza ni coordination iri gukorwa hariya bafashijwemo na MONUSCO gukora za interpretation ariko birabagoye cyane nguko ku bintu byifashe iwabo Muranyumva? Yego turakumva. Okay. Sindi niba namusubije niba yabonye igisubizo. Uko aragira. Ndumva rwose igisubizo wagitanze mu buryo butumuye. Nabyumvise rwose murakoze cyane. Murakoze hobe. Sawa sawa. Reka twakire mu yeye Emile kuri kibona Hamza Feston noneho twakire na Justin. Imfura cyane reka tubahe ikaze bazibazo cyangwa se ibitekerezo okay murakoze cyane tubanje gushimira minister na muhire ku igikorwa cyiza bakoze cyo gutegura ikiganiro cyiza kuri teme nziza ya defense tunashimira umutumirwa mu expert oxygen top kivu ku busobanuro bwiza atanze abantu barahandatekereza yuko twunguse byinshi singiye kubaza ikibazo ese muye uze kinyarwanda yego okay komeza cyane rwose irwo rurimi rwanje nari mfite wetse muye mbere yo kubaza ikibazo nterutse kwandika article nabonye amazina nabonye harimo umuze twa muye wari umusirikari ku gihe cya Mobutu ni umubyeyi wawe nangwa n'umuzina muhuje ni sogokuru wari kumwe na Sebu Jambi na Ndagiro Muyehe na Rugweko uriya ni sogokuru merci bravo nanditse article ngira ngo uzayisome kuri top kivu ukuntu bafashije mu butu kurwanya murere yewe ubwo murakoze cyane très bien nari mvuze ko njyewe si icyifuzo ni igitekerezo ariko kandi nk'umu expert oxygen abagice akivugaho nibijanye na no gufata ari amantite miniere kazarubaya n'ahandi na za numbi nk'uko bigaragara mu by'ukuri M23 yakomeje kugaragaza ko biriya bice genda bica ku ruhande ku bw'impamvu ziri geopolitiki ku rwego ndetse mpuzamahanga ko badashaka kugaragaza ko bakeneye ubutunzi ko atari cyo barwanira mu by'ukuri ko hari M23 n'ubundi ntabwo irwanira ubutunzi irwanira imitungo irwanira amabuye y'agaciro icyo irwanira twese turakizi ni ukurenganura abaturage ba Kongo muri rusange uhereye ku baturage birukanwe mu byabo bakagirwa abapatride abaturage sirtu b'abatusi bo muri Kivu y'Amajyaruguru no mu majyepfo b'Abanyamurenge ndetse n'abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda muri rusange ndetse n'abaturage bandi bose b'abakongomani barenganye kubw'imiyoborere mibi y'abayobozi b'ibisambo b'abajura
bakomeje kwangiza igihugu cyabacyararangiye kuri muri Kongo ndagihugukiye igihugu cyararangiye abo bose ni we M23 ifite kurengera M23 nta gahunda igira yo gushaka ubutunzi ariko rero igitekerezo cyanjye mu by'ukuri kuhari hari ahantu tuvuge wenda hafi yaho bari mu rubaya niyo ndiri y'abagizi ba nabi niho ahimbaraga bari abanyatura n'abandi bazarendo base ningana bandayishimiye ndashimiye mvuga nta sineva sibye ko nawe yagezeyo ndavuga ndayishimiye juste bari ya bose aho bakura amafaranga aho bakura intwara aho bakura imbaraga aho bakura motivation na morale bayikura muri kulta yo mu rubaya iriya kulta niyo ntekereza ko yari imbere kuri dosiye ya bilaterale hagati ya Tshisekedi na Niva kubera kuko amabuye yo mu rubaya atangiye kujya i Burundi ariya mabuye ari hariya niyo na bino bihugu bindi mubona bitangiye kuzamo muri iriya dosiye ndetse na oxygene yabikomojeho iriya dosiye batanzaniya nabo nariya mabuye bakeneye ubwo rero sintekereza ko byaba ari byiza nicyo gitekerezo cyanjye kuri M23 gukomeza kwicisha ku ruhande y'ahantu hatanga imbaraga ku mwanzi wabo niba ahantu umwanzi ari hakura imbaraga nawe ugomba kuhafata ndetse M23 rero nihafata sintekereza gushobora kuhafata n'ubundi ntibanacukure ariko bakahafata bakaharinda ndetse bakarengera n'abaturage babo buriya muratekereza ko umuturage ucukura amabuye ajile mbitse munda uriya wita ajile murumba mufatiye imbunda uwo muturage acukura ateganye abaturage buri munsi baracukura bafa bafite bashize imbunda kuva mwanga cucu yahava niwe wari ufite sosiyete ya SMB yacukuraga neza mu buryo bwemewe n'amategeko akoresha amamashini kandi akora neza nyuma ya bari abandi bakopera baseninga ni abantu bacukura mu buryo bubi bacukura mu kajagari bacukura bakoresha imbunda abaturage bo mu rubaya nabo bararenganye n'abaturage bakeneye kurenganura M23 niyo yahaja nticukure paske gucukura ni ibintu bigaragara aho ntucukuye abagaragara ariko ikajya kurinda bariya abaturage ndetse no kurinda yuko bariya abantu bose iriya mitwe yitwaje intwaro ndetse n'abariya barundi n'abandi bose nariya madiri Tshisekedi akora akoresha ariya maminere noneho M23 ariya masite miniyeri yose ikayafata ikarinda n'abaturage njye nicyo ntekereza aho gukomeza guca ku ruhande ngo iririnda yuko amahanga atabavuga ngo basha amahanga arabizi neza yuko M23 idashaka imitungo aho gushaka kurengera abaturage urakoze cyane urahoze urakoze cyane bwana Muyehe kubera ko uvuze amagambo y'ubwenge njye nta nubwo narinze kuza ikinyarwanda nkahita birantunguye nk'uko bivuze nta n'impinduka ni nako bigenda ababibabariramo cyane ni bari abaturage kandi ku nyungu z'abayobozi bamwe na bamwe bagambiriye guhaza inda zabo mu rwego rwo gukomeza gutinda haza Kongo rero nta nicyo cyazanye koko bari abasabuza bari abatanzaniya reka dukomeze akandi kantu nongeraho mbe top kivu kuri hobe akantu yavuze kanyishabye sorry ni akantu k'ubujura bwa hariya mu gisirikare cya FARDC tekinike bakoresha igihe bari guhemba muribuka neza ntabwo ari abasirikare gusa bahembwa kuriya mu ntoke ahubwo n'abaganga n'abarimu donko amaserivisi yose hariya ahemba mu ntoki ku buryo ki bajya baterura imifuka y'amafaranga amakongomani amasenki sanfura bimwe amwe bita ngo ni sekete hanyuma bakayapakira ari menshi koko muribuka sikandare yigeze bikabati mu myaka yashize bari baje guhemba barimo bari barangije amezi atandatu badahembwa n'abaganga muribuke iyo sikandare yabayeho irimo n'abapadiri bakubise ku ayo mafaranga barangiza abaturage bahari kabate bose bakitoragurira amafaranga bakayora murabyibuka ibyo bintu rero nakunga ko narindi kongeraho ankeka ko minister MJ na Hamza ninde waje mbere haje MJ niwe nasize ari wa mbere okay MJ noneho wafata ijambo murakoze cyane
ndashimira cyane abateguye iyi Twitter Space. Njyewe ndabaza Top Kivu namushimira cyane ku nyunganiza agenda duha, cyane ko abenshi baba batazi kiriya gihugu ari uko twakivukiyemo, ariko iyo urebye uruhare runini rw'urubyiruko rw'abafite imyaka nkanjye ndayirengeje, ariko nanjye navuyeyo ntari namenya ibyiza by'igihugu. Nkaba nshobora kumusaba, ese tumusabye akadufasha mu gikari, hakabaho nk'ikintu hakajya habaho nk'ikintu kimeze nk'amahugurwa mu rwego rwo kugira ngo tumenye igihugu cyacu byimbitse. Cyo ni kimwe, kuko we arakizi kabisa, arakizi nk'aho ngaho yari kuvuga ihumure, niho navukiye, niho iwacu. Ese byashoboka yuko dukora akantu kameze nka schedule, noneho tukadufata amahugurwa ubwo iyo ni mu gikari, tukamenya igihugu cyacu byimbitse, tukanagikundisha n'abo turi kuvuga n'abari ku n'abo turi kubyara, ariko tukizi, tukarushaho no gusesengurirwa n'ibindi kuri cyo. Icyo ni ikibazo namubaza. Ese nicyo namusaba, ese ziriya bira bihugu bitandukanye yaduha biri kuza muri Kongo mu rwego rwo kurwanya M23, nyamara barwanira ubumwe bwabo kubaho kwabo, ese yaduha pourcentage bya biriho mu rwego rwo kuba batsindwa kubera komandema zitandukanye, ese abibona ate? Ese inconvenience zirimo kuba batandukanije komandema zirangana zite? Ikindi asesenguraho gatoya, ubwo ni icya gatatu, ese kuba M23 imaze gufata imihanda yose igaburira Goma, cyangwa se yo Goma ihumekeramo, ese yayidusesengurira ate? Kuko nyine bamara gufunga hariya muri uriya muhanda ugana Bukavu, nta hantu na hamwe Goma iri bube igihumekera. Kandi nuje gusangura aje gusanga yuko ingabo za Afurika y'Epfo, iza Tanzania, iza Burundi, iza Congo, abazalendo bose bari muri karagatebo kamwe ka Goma. Ese icyo kintu yakidusobanuriraho gute ko yabyanaliza te personnel? Murakoze, Imana ibamugishe. Oya, mushi, urakoze cyane. Ibyo kusobanura mu gikari nta kibazo, uze gufata contact na minister na Muhire, bazabigufashamo n'aba activiste. Urakoze cyane. Na sister azistka nyirango bose bagufasha, ndababona bazi ukuntu bijya bigenda, bazagufasha, bazakuyobora ukuntu busobanuro wa mu gikari, kandi byoroshye cyane. Kubyerekeranye na inconvenient ya commande makira gihugu bira bihugu na kunza answa, ntabwo Afurika y'Epfo n'Abatanzania baje gufasha abo muri Kivu ngo babone amahoro, kuko ntabwo bashoboye kuyatanga. Basobanuye ko ikibazanye n'inyungu za politiki n'inyungu za ekonomiki. Donc kuri bo ahantu bareba ni rubaya, naho ibyo kuvuga ngo bunagana byo kubatira ucyuro n'iki atuka, ibyo ntabwo babirimo. Bo nibabona ko rubaya ikomeje kubahereza icyo bashaka, bo n'icyo bakeneye. Nayo mpamvu pilonaje zabaye uyu munsi zose bari gupilona swati hari ikagundu kugira ngo bice inka z'abatunzi zihari, bari gupilona Mushaki, bagapilona na hari ikaruba, kuko nizo nzira ebyiri bashaka kugira ngo bafungure zifunze nyine. Donc chance rero kubiha antuka iri hasi cyane, ko nabivuzeho ko imbaraga zabo ziri hasi cyane mu rwego rwa gisirikare, nta experience bafite
ana motivation bafite usibye motivation iririye yo amabuye agaciro ari kuva hariya agaca Bukavu akaje Burundi akambuka muri Tanzania ajya mu Bushinwa no mu Burusiya niyo gusa niyo impact babifite ho gusa. Donc je peux dire que à 70% iza opération zigomba kuba mo échec bitewe n'iyo kutumvikana et surtout rapport ya dividende ihari abasirikari baza umusirikari uri guhembwa amadolari 90 akaba ari ku Rwanda n'umurundi uri guhembwa 5,000 by'amadolari kana FRDC irabizi abibiso tozo kufa na biso pamba bapaya hoyo bahunde bazome mambongo nyoso alors que biso tozo kufa ngo abasirikari b'intuza bari ku abasirikari b'abarundi bari guhembwa amafaranga menshi aba mercenaires bari guhembwa amafaranga menshi haba ari kugeza mu 10,000 alors que bo bari kufira hara muri kakatindo barakomeretse ntibavurwa iyo pfuye bamushingura mu isashe ngo mwarabibonye ukuntu babashingura mu masashe y'umukara alors motivation nabo batangiye kubona ko bagomba kunywa icyo bita mettre les bateaux dans les roues yaba bazalendo yaba na FRDC bashaka ko barabatipe nabo echec bagira echec none amafaranga babonaga bikongera kuyabona iyo ntambara nayo irahari hari au niveau social imishahara idahuye ibaze kujya kurwana wabanye $80 undi yabonye 5,000 bumva ni ikibazo gikomeye cyane se kifeke operation zabo kuziha chance ya réussite ntabwo nayiha 20% donc à 80% et 70-80 ni echec gusobanura ziriya nzira zifunzwe au niveau ya axe ya Rucuro donc à partir ya Kibumba harafunzwe ni M23 ya control iyo linye yafashaga iki muri Goma niyo linye ivamo amakara niyo linye ivamo ibihahirwa byose biva bya première nécessité bivi Bugande kuva kuri Kirdan amazi umunyu petrole karabira yose ni hariya yacaga pour dire byose ubu ngubu ntibigica hariya basigaye bakora transit bagaca Tanzania bigaca swati mu Rwanda bikabona bikagera Igoma ura muhanda amakara yarazamutse linye ya Karuba niyo ifurnisa Goma ibirayi byose birayi byose biribwa muri Goma byavaga linye ya Karuba ubu ngubu birafunzwe na ngungu imbaho amantuza ibintu byose byerekeranye n'ubwubatsi biva mu nzira gicanga biturutse iriya za Gashuga na Kalembe na Pinga uko nababwiye iyo nzira nayo irafunzwe pour dire Goma iri asfixie si le plan ya logistique y'ibyo kurya si le plan ya besoin de première nécessité donc linye basigayemo yo guhahiramo gusa ni mu Rwanda alors ça reste à savoir est-ce que hari autosuffisance iriyo ishobora kugira ngo iserving ira population yose iri hariya population muri Goma ubu ngubu iri evalue presque 2 millions d'habitants million ebyiri urumva ni hafi igihugu hari ibihugu bidafite na million ebyiri z'abaturage nka za Gambi nangwa za bura buhugu butoya bwa buriya buri muri corne d'Afrique butafite na million ebyiri wongere none abaturage ba Nyiragongo wongere abaturage ba Sake wongereho abaturage bose bari mwako karere kamaze gufungwa donc ni ikibazo gikomeye cyane leta iri je pense que hagombye kuba soit pression ikomeye cyane côté M23 kugira ngo iriya population ibe libere celle sauver ishobora kubafasha ni M23 nibura igafata umujyi wa Goma bikaba bivuyemo population ikongera igahumeka muyehe yabivuzeho ngo eske pourquoi gukomeza gutinya communauté internationale alors que hari abaturage bari kugwa mwa bira birombe bari gukoreshwa uburetwa c'est l'esclavagisme nyatura na FDL bari kubakoresha oui moi aussi je soutiens pourquoi ne pas les libérer musi senguzi wa hariya ya population nayo ikeneye liberté qu'est-ce que ça soit iby'amahanga ashobora kuvuga hari umuperezida umwe mu karere avuga ati hari ibyo tugomba ushobora gukora nubwo amahanga yavuga ati twebwe tuzi icyo twakoze ariko bazagira aho bamenye ukuri je pense que c'est ça la logique que on devrait faire niba batwumva bashobora kuba babikora bakarimirira population iri guteseka iriho icyuma cya FDL cyo babacukura amabuye n'imbonerakure kugira ngo ayo mabuye akomeze ajye hariya muri Burundi yambuka Tanzania ngira ngo cette population devrait être libérée nangwa Goma nayo ikaba libérée kuko inzira zose zirafunzwe umufuka ikintu cyaguraga $20 Goma cyavuye Masisi nangwa Rucuru ubigoma cyabaye amadolari 100 ibase de $20 à $100 umuturage rero Kinshasa ntigiyemba amafaranga
amafaranga yose ubu ngubu twabasobanura ubushize ko ajyane muri famiye Tshisekedi n'aba n'umudamu we n'abana n'abambari be bamuzungurutse abasirikari mubaze abasirikari we ndabafashwe mateko hari imweso bamaze 3 mois batabona prime de combat 3 mois batabona prime de combat hari message umuntu umwe wa droit de l'homme yanyoherereje umusirikari yamwoherereje ati mudufashe mutuvugiye ikinjira sati uru rugamba batuzaniyemo ni rugamba ki kugira ngo bamare amezi atatu bataduhemba urumva nabo baragowe abasirikari bari entre les marteaux et l'enclume. Je pense que l'AFC na M23 bagombye gukora ibashoboye kose bire gutabara gusa ni parti ne batabare na FRDC kuko gufatwa kwa Rubaya gufatwa kwa Goma na Sake hari une grande population n'ibyiciro bitandukanye birabonamo une délivrance totale nguko ko ibintu byifashe naho si le plan commandement nabivuze irakomeye cyane donc échec il est iri hejuru cyane réussite yabo c'est juste à 20% peut-être bakoresheje artillerie mais quoi advancing ntabwo babishobora ko commandement iratandukanye mu ndimi urakoze. Oh, au niveau de sécurité nona anagakomojeho nimba ari ama generali ama makonera agiye aturuka hanze yose ari atsikiye hara muri mu mugi wa Goma kandi imihanda yose ikaba yafunzwe aho si kwakunda umuntu ashobora kugatoke ukubiranye agapusi muntu uza mu cyumba kidafite idirishya na kimwe ndi reka rishobora gashobora gukora ibishoboka byose kuruta uko wenda bari kugasigira idirishya wakubita cyane kagasohoka ayo analyse bayivugaho gatoya gusoza murakoze. Inzira basigaranye ni y'amazi basigaranye niyo kuhungira mu Rwanda nizo nzira basigaranye gusa naho answa inzira ya yo kujya Bukavu ntabwo biri favorable tena kuri FRDC après prise ya Syria neo za hafi ya muremure ntabwo biboroheye kirango inzira basigaranye niyo gusaba ubuhungiro mu Rwanda gusarangwa bagaca mu mazi ariko sinzira ko namato ashobora kubambusa kugerayo cyane ko namazi bari kuya controlling bakuri bahagaze kuri ra misozi gana za hejuru za muremure I think ni muremure ureba mu kiyaga neza hose ubure ba kiyaga cya Kivu cyose uko amata ari kugenda mugwangu idirisha sigaranye rero niryo mu Rwanda niryo mu Rwanda basigaranye gusa urakoze cyane bari fate neza urakoze cyane ubwo muhire namusaba yuko aza kumpa nimero yawe ndagukeneye cyane kabisa usaba Imana iguhe umugisha. Oh, amen, merci. Merci également. Ok, urakoze cyane Bwana MJ oxygène kumusobanurira ni byiza ndagira ngo mbwire abantu neza ko uyu nawe umwe mu Rwandashyaka dufite kandi nta kibazo cye nawe n'umwe mu bahagurutse baravuga bati reka nanjye nshyigikira ubwoko nindangiza Rwandashyaka rero minisita asigaranye iminota nka 20 ko hari inama mfite sinzi niba bakwihutisha ari ibibazo nangwa ibindi bakabyandika mukabisoma tukabisubiza bwangu ngira ngo hari inama Hamza yari yazamuye kuva kare yego niho nari ngiye gukurikizaho. Ok, yafata ijambo. Turase ku ntego kugira ngo tubone nibura ibibazo nka bingahe asigaye tubone n'akandi kazi uko turi bugakore mu nshingano dufite. Ok, murakoze kumva ijambo. Nashaka kubashimira abateguye space, nashaka no gushimira cyane bimwe mvuye ku mutima Top Congo ari na oxygène maze kumukurikira ama space arenga nk'atatu ngahe ariko naramwigiye ko ibintu byinshi cyane nashaka kabisa mumubwira amashi kandi nashaka no kunamusaba ko igikorwa akora nigiherere hano ari ukungene yoza ku mateleviziyo y'Abafaransa cyangwa n'iki nubwo Tshisekedi yatanze amafaranga ya lobbying cyane hariya
ariko message n'inyigisho ziwe no gusobanura ikibazo cyo muri Kongo zishike kure n'ibyo aba bidashobotse bafunguri radio ya M23 ishobora gutransmita izi nyigisho ziwe kuko twebwe gusa tuzikeneye abantu benshi barazikeneye muri kajya karere kesaso abarundi cyangwa abanyarwanda meme bose n'abatanzania by'umwihariko n'abakongomani so izi nyigisho zirafise akamaro kanini cyane kuri twese kugira dusobanukiwe ibibazo biri kubera bahariye cyo cyane cya mbere nashaka kumushimira so ikindi rero naje nashaka kugira icyo mperereye tumwunganire kuko byinshi arabidusobanurira hariho natwe byinshi tumaze tuba dusanzwe tuzi tubona umugabo tutaba dushoboye kubisobanurira abandi neza kugira babashe kubyumva intsinzi za M23 si imwe si zibiri cyangwa si zitatu intsinzi ya mbere niyo kuba barabashije kugondoza Tshisekedi mwenyewe en personne akubahuka akavuga ati rucuro na Masisi ntibindaba kuko nta matora yabayeho urumva deja yaramaze yatanze imihoho hama na M23 bo kagira inka nabo batangwe gushyiraho ubutegetsi n'ubuyobozi bwo kurongora ako karere kandi bakabandanya bagura ikindi nashaka kuvuga mu bijyanye na defense na sécurité mu bantu twakurikiye intambara nyinshi zo mu karere habiza NRA iza FPR n'izi ziri kuzerabera muri Congo nta muntu yiswe ko ari umujenerali yakoze igisoda yize igisoda bashobora kumuha mission yo kuza kurwanya M23 muri kajya karere M23 imaze gukatinga off bakaba bagusigiye amazi inyuma yawe ni obstacle nini cyane ikomeye udashobora kuwithdrawinga ingabo zawe ntabwo wazicisha mu mazi ahantu hamwe bavuga ngo boca ni mu Rwanda naho kandi mu Rwanda naho bavuga ati niwe mwansi wundi azokurikira mwarumvise ujya mu komanda wo muri Congo wa muri Tanzania ashitse yaraje bamubajije ku kibazo umwansi bafise aravuga ati umwansi wa mbere ni M23 wundi mwansi nawe tuzomubabwira uwo ari we aha rero abantu bose ntabobaza ko papa ari umukristo kandi ari nawe mukuru w'abakristo urumva ko umwansi azokurikiraho n'u Rwanda nka wa wundi bashaka kubaza ngo amata yera ntawubaza ko amata yera kandi asanzwe yera so umwansi azokurikiraho n'u Rwanda rero u Rwanda ntibashobora kuruhungiramwo nago ni umwansi kuri bo hama handi hose M23 yarahakatirije off bazokwivanamwo bagire nta sindavyumva biransiga sinumva uwo mujenerali bashobora guha ako kazi akakaaccepta akaza ngo aje ashogomanga n'ingabo ziwe ngo aje hariya kubohoza kariya karere ntibishoboka naho bintera mu rushinge sishobora kuvyumva n'uwundi muntu ari wese atari n'umusoda arashobora kubisobanukirwa kuko barabazungurutse ahantu hose hama hari umuntu ariko aravuga ngo ibijyanye na commanding ziri en parallele izaho kuko buriya neva buriya yabikora n'ubuze ngo ndamujenerali wabikora ariko neva buriya bene yabikora koko oya iyo tuvuze igisodaje reka kuvuga igisoda cyo mu Burundi abo muzi ko ari abajenerali mu Burundi n'abantu bahawe ubujenerali n'umuntu yahora ari umuagronome yitwa Usenira Jabo so rero umuntu yari asanzwe arobanura imbuto zo guteragira mu mirima si we yokugira ngo wowe jenerali ngo nawe uce uhagarara ngaho imbere y'abantu ngo wiyite ko uri umujenerali tubashyire ku ruhande bo bariya n'abacancuro baje gukorera Tshisekedi hama none nimba ari abajenerali ubona bashyitse kuki cyangwa bo imyaka bamaze mu ishyamba bamaze imyaka irenga cumi bafise n'abanyagihugu babashyigikiye nta n'umusozi cyangwa nta na zone nimwe bigeze bafata igihugu bakironse kubera izo presho z'amahanga bagiye mu ntuze ya mu mishyikirano barabibaha baraza barataha baja muri demokarasi y'amazuru idakoresha programme politique bafata igihugu n'ubu bari ku nyungu hajya z'abazungu ntibari ku nyungu z'abanyagihugu kuko ibyo bagwaniye byose ni nabyo bakora bahubwo bakora double kurusha byabaye bibi kurusha n'uwo bagwanya kuko bo bavuga ko bagiye guhabuza abahutu bakandamijwe mu Burundi uno munsi ahubwo abahutu barishwa cyane abahutu baranakeneshejwe cyane mu gihugu so ibyo bagwaniye byose barabeshi bagwaniye inda zabo no gushimisha aba bashyize ku butegetsi reka tubareke aba twibandagirije dosiye muri Congo aho nashaka kuvuga ko Goma iri cut off nta withdrawal n'imwe bafise hama uwariko aravuga ibijyanye na commanding ziri en parallele ku rugamba ntizishoboka kuko urugamba rwose ruba rugizwe na communication rukagira na
coordination lokagira na assistance ya ravitaillement cyangwa assistance médicale so ibi bintu kwibaje abantu urinda gutanga kamandi ngo karinda gutuma umwinterprete nawe akazobishikiriza umukamanda ari kuri tere birafata umwanya kandi n'ibintu ku rugamba hajya babashaka ama reaction ari immediate according ni ukumwansaba guteye niki so message imaze guca mu bantu babiri batatu nigenda ngo izoshike nkuko wewe wayitanze iba yamaze gutakaza cyangwa uwayishikiriye nawe hari igihe yongerezamo ibirungo agashyiramo umunyu cyangwa akagabanyamo igitunguru ugasanga yabaye iyindi yindi so rero nta mahigwe nta sadek cyangwa ingabo z'u Burundi gutsinda ijya ntambara iyo muri Congo bari hariya ku mayentere ntuze yabisobanuye top Congo abantu benshi bahora bibaza kubera iki ya Goma idafatwa uruvugiye mu ntambara yo gufata Goma uzobubwi kwigira izindi ntambara z'amahanga z'amakungu zitari necessaire kandi zitari priorité mu rugamba uri kuragwana ico M23 yagwanye kwari ukwereka amakungu yuko idakeneye ivyo bintu by'amabuye y'agaciro igwanira cause iri jise kandi iri valable barabishyitse ko byaragaragaye muri East Africa Community igihe iza bakemera bagaseda amateritwari yabo bakayahereza East Africa Community nubwo muri East Africa Community harimo abandi baje bafise intego zibiri bamwe baje gufasha n'abandi baje gufasha umwanzi uzaniye n'abaje kubangurukanya ambe mutawukijira kuje gukorana n'abari ko baragwana byarapfuye barayinaniza irasohoka neza isohoka nta nduru zibayeho mugabo M23 ibiganyije amanota makungu abantu bose bari ko bariga ikibazo cha Kongo baravuga ati uyu si umuteroriste nta muteroriste ushobora kubwira ngo asede amateritwari yagwaniye hagapfira abana akayasakrifia akabitiri kuba ikibazo cyo kwicara hasi tukaganira tugashaka solution bijyanye n'amahoro ariko M23 barabikoze kandi byabahaye amanota menshi meza cyane mu makungu nta namu zo kumva ariko barabavuga ko ari abateroriste icyo rero nashaka kubereka abari ko baravuga ko hari uwavuze ngo ikijyanye no kubera iki badafata hariya za rubaya batagira ikiri hariya rubaya ntibikenewe yego abaturage bari kwaramera nabi ariko ajya amabuye bariko barayacukura bafise inzira bayatwaramo iyi nzira bayatwaramo kugira zizogere hanze M23 yo iri kwirafunga iyi mihanda bakoresha batwaye aya mabuye ejo rero nimuze mutangare M23 ishyizeho itangazo rivuga riti akarere ka Goma ikirambo espace aérien nta wundi muntu n'umwe ashobora kandi kwikoresha atabanje kutubaza atabanje kudusaba ikibari ubu hazobaho aho mubona n'aba bahaye Tshisekedi bakorana Tshisekedi basinya amakontra bamushyira ku ruhande bakaza kurondera M23 bakayibaza ati uwo mbabarira indege yanje ikarengana so South Africa n'ibiri hajya kuri zintere z'abashinwa n'abarusiya nimuze mutangare nayo itanguye kunegosya kuri M23 ibabwira ati niko turabyemeye nimuturekere inzira yacu ariko ku kiguzi runaka ibi byose birashoboka imvuye za M23 amza kuko asigaye yes. Okay reka ngarukirize ngaho ariko murakoze kuba mwampaye ijambo nari ngerageje kunganira nanje top Kivu Oxygen ku byo yaravuze okay mugire umunsi mwiza turi kumwe avuga urakoze cyane uvuze ku bintu nari ngiye gukomozaho bya imbaraga nyine turiko turuva insinzi we M23 ifite nanye kuvuga insinzi ya administration ubu yamaze gushyiraho uko ni parmi insinzi we M23 agize sur le FARDC ukaba ufite gouvernement ubu kiwanja iri administre urakoze cyane we M23 si ugufata gusa uturere ariko sur le plan géostratégique
ubu ishobora kuba negosiye a un certain niveau pa andi mahanga ku nyungu runaka. Ubu ngubu ubugande ntabwo bushobora kwinjiza ubu ngubu ibintu budashatse M23 niko bigiye kuzaba mu minsi igiye kuzaza. Oxygen ubijyanire rimwe n'uyu muntu wabajije iki kibazo kuko ndi kumva bisa. Yeye muri DM aravuga ngo komera. Mutubarize ko drone zakunze guhindura ikibuga cy'imirwano ahenshi mu ntambara inyeshyamba zirwana na leta atanga urugero igihe Ethiopia yarasaga batigire yabaciye intege ku rwego rwo hejuru kandi yakoreshaga drone. Twebwe koko dufite igihe cyizere ko tuzashobora gushikamana n'izi drone nubwo twaba dufite imbunda zizirasa. Komeza ubijyanirane rimwe. Izo drone hari point strategique ziri gufatwa zishobora kuzatuma zitazongera gukora. Niyo nzira bari kujyamo yo gufata gufungira nzira igiye Bukavu, kuko uzi ko headquarters za drone zose ziba Bukavu, ariko abantu bazimanacinga na centre de contrôle ibyuma bica muri ya muhanda hasi. Hari ibyuma bica hariya alors bigiye kubatera ibibazo cyane. Ko drone niba ifite ivuye Bukavu ikoresha connection, ifite za antenne za relais hari ahantu bazishyira, ku buryo iyo antenne irenze ipoteza network GPS yayo ntiyongere gushobora gukora. Alors niba bari kwegera centre ya commande niba hari amubambiro nuba ngo aho antenne bazishyiraga barakomeza bazegeze inyuma, igihe bazegeze inyuma simple yabo bashakaga imbere aho M23 ntibazongera kuyibona. Uwo muntu mwizeze icyo ngicyo ni uko avance ya M23 yegera centre ya commandement, nibwo buryo iri kugabanya imbaraga za operasiyo za drone bari gukoresha, uko antene zazo ziri kugenda zigabanuka uburebure bwazo filamesire M23 iri kwegera imbere. Donc ikibazo si ukugira imbunda zo kuzirasa gusa, mais c'est le plan strategique M23 gufata le dessus d'occuper terrain ngo haburiya mushaki hari antene ikomeye cyane yafashaga drone zabo gukora. Ape kokipa mushaki bawokipye na muremure, niyo misozi hari miremire yatangaga network kuri drone pour dire c'est occuper ça. Niba navuze ni muri cadre politique bagabanije menace ya drone mu karere ku rwego umwe rwagira nko kuri 70% yo kugira ngo ntizongere cooperating. Nje ntabwo ndi butinde no kumushimira cyane. Ikibazo nari ngiye kumubaza numvise asa n'ukivuzeho kubijyanye nibyo inyeshyamba zishobora gukora, hanyuma noneho ibihugu cyangwa se amahanga akaza akazinegosia. Twagiye tubona wa muyobozi w'inyeshyamba muri Sudani uburyo yagiye akicarana na Eastern African Community, baragenda baricarana ubwo bafite nibyo baganire. Ni ikihe gishobora gukorwa hagati y'inyeshyamba kugira ngo noneho nazo zigire iyo power, kuko kisegeti ari amabuye atanga ntabwo ayakura mwabo, ayakura mu gihugu, kandi igihugu imbaraga zo kugera aho ayo mabuye ari zirahari. Ni iyihe strategy ishobora gukoreshwa? Murakoze kandi ndagushimiye cyane. Urakoze cyane. Strategy iri bukoreshwe ni baramuka bafashe bafungiye mu muhanda wa Minova, nibura bafashe Minova, muhanda wa Minova. En tout cas umuntu wese ngo ibya communication na Goma biraba birangiye, nuba ngo umuntu wese washaka kwinjira muri Goma abagomba gusaba uruhusa rwabo, kuba inzira ya Bukavu irabifunzwe neza, inzira ya Gicanga irabifunzwe neza, inzira ijya Masesekwizone irabifunzwe neza, ijya Rucuru irafunze neza. Donc Goma irabisigaranye territoire ya ahantu yakunyagamburira hatarenze muri 15 km². Alors 15 km² kuri 2 millions d'habitants na institution zirimo akara karere, headquarter ya Monusco ni hwiri, headquarter ya OCHA ni hwiri,
Nuza harisha hari anani hari nani za ambasade ya ari representation ambasade y'abanyamerika hari representation ambasade y'abafaransa hari representation ambasade y'ababiligi nani comment on appelle ça consulat yes consulat hari consulat nk'izi bihugu bitanu ziri hariya kongeraho OCHA kongeraho MONUSCO kongeraho UNFP kongera PNUD na banke mondiale ubwo nayo ihafite representation uburumva rero nibamara gufata hariya bashobora gutinyisha ko indege yose yamanuka hariya none bigomba gusaba uruhusa M23 kuko bifite imisozi ishobora gusheringa bafite nka missile portatif indege yose yaje kuko zicara hejuru ku kiyaga uburumva umuntu uri kuri muremura afite missile portatif indege yose yahaca afite ubushobozi bwo kuyimanura nibanze ko mu minsi itaha ariko bizagenda igihugu cyose gifite indege imanutse ari yaba Ethiopian yaba Kenya Airlines yaba indege yose ihamanutse na MONUSCO bigomba gusaba M23 kugira ngo bimanuke hariya muranyumva nari mfite akabazo kamwe nimba wadufashe ukuntu umusesenguzi w'ibibazo bya defense dore ko M23 isa nkaho yakoze cut-off yabasigiye gusa inzira imwe yo guhuga urumva ntabwo njya kuko ntekereza muri plani zanjye n'ibitekerezo zanjye ndumva ko bakabye iriya shene yunamiye umuhanda za Minova uje Bukavu mbona njyewe ari strategi nziza rero nkumva ko wenda bafunze hariya hantu kugira ngo hatagira indi ramfori iva Bukavu ijya Goma wenda ariko bakareka abagenda bahunga nkuko ndi wafunga umufungira inzira zose zo guhunga icyo ni kimwe rero icyo mbaza ikibazo cyanjye ese baramutse burundu bafunze nta yindi support iva hanze iba supportinga ukumva ko nka SADC irangabo za SADC zizaca hehe ese bashobora kwinjira mu Rwanda bagasaba u Rwanda inzira transit ibasubiza iwabo cyangwa bakwinjira mu Rwanda u Rwanda rukabasaminga cyangwa icyo kabiri baramutse badeklare ko intambara yabo yabaye inactive batakiri active le combatant active ubusanzwe ni ba combatant active badeklare ko ari ba combatant inactive wenda bakabakantona ahantu hamwe muri Goma eske M23 yamanuka ikabagaho ibitero byagenda gute ikibazo cyanjye cyumvikanye one top kivu na cyumvise urakoze cyane ni kibazo cyiza très stratégique si ukuvuga ngo babaye nge uko mibona bamaze kuba cut-off kuko sécurité yabo iri en danger mu birometre ni 15 gusa donc nerekanye ko kugira ikibumba ni 15 km leta isigaranye
kujya muri nivo ya sake bo twabara ko dahera ufashe ko ugoma normalement irangiriye mugunga ira 27 km nuko bara muri rompo seigneur se nifata 27 km ugira sake ariko kuva mugunga ni moins de 10 km ndo ngo basigaranye 10 km kugeza mu 23 kuri side ya sake bakafite na 15 km kugi kibumba ni nkeya cyane kugira ngo birinde mwa karakarere. Alors est-ce que voie de sortie ni iyi voie de sortie basigaranye ni kibuga cy'indege cya Goma bakinjira mu ndege bagasubirayo urabona tese bashobora guca mu Rwanda oui bashobora guca yo kuko u Rwanda ni signataire ya traité ya Vienne yemera gufata abantu bahunze uwari we wese ariko bakaba desarma uko bo ntibashobora kwemera ko hinjira y'umuntu winjiranye intwaro umuntu wese ushobora kwinjira ku butaka bw'u Rwanda u Rwanda rufite ubushobozi bwo kumwaka intwaro ubu hasigaye bikazaba diskite muri cadre ya East Africa niba u Rwanda Tanzania zemera kwemera ku ikushikirana nabo kugira ngo babahereze abantu babahungiyeho ariko u Rwanda rurabyemerewe kubakira ariko rukaba desarma bamara kuba desarma hakaba de pour parler entre Kigali et Dar es Salaam kugira ngo fitire yabo basirikare bahungiyeyo yemenyekane esirtuke nubwo bahuriye muri East Africa ntabwo urugamba barugiyemo bafatanije na East Africa barugiyemo bafatanije na SADC alors pour dire u Rwanda ruzabafata ubashira ahantu runaka asigaye rukoze processus y'ukuntu traité ya Vienne ibisaba kugira ngo batraite les réfugiés bazaba baya ba réfugiés politiques nangwa ba intuza sinzi stati bazabahereza uko izabimeze. Alors icyo kuvuga ngo M23 ihabasanze byagenda bite M23 haba ari mufuma terroriste kugira ngo n'abantu bayafashe b'abarundi c'est parmi abantu baguwe neza cyane amakuru dufite basangirira ku meza amwe na chef d'état major wa M23 ibyo kurya general Makenga arye ni nabyo na bamatekwa barya ntabwo bateka ibyungu bibiri urumva ni urwego ruhambaye cyane rwa respect des droits humains mu kurebana muri convention ya Geneve iriya igenga les prisonniers de guerre barababonye ku mavideo babafilima barakara babasa neza ahubwo hari bamwe nabonye batangiye kuzana n'amatama batari bafite kuri ligne de front uko bishoboka ko u Burundi butabara vita ya nkuko bikwiye ahubwo ibyo kurya nabonye ari n'urwandiko societe civile y'u Burundi yanditse ngo nibishobora gukotiza amafaranga ikaboherereza president wa M23 yarabashubije kuri iyo lettre yavuze ati ntabwo dukeneye imfashanyo iturutse hanze mufateyo amafaranga muyafashishe ahubwo bene wabo basigaye iyo naho bari hano nous le prenons en charge et c'est vrai Seyisera abantu imiryango yose twavuganye nayo yemeje ko imfungwa z'abarundi M23 afashe zifashwe neza sinumva ko rero abo yafatiye ku rugamba ibafashe neza abizasanga yashize intwaro hejuru izabafata nabi ngira ngo uko Jere Makenga respecta les droits humains bazabafata babagirire neza ubwo nibaza babaye indi territoire iza negosia retour yabo mu mahoro nkuko le convention za Geneve zibivuga bagatahi wabo ntacyo ntinya ko bashobora kuzabatwara kuko example irahari uko abarundi bafashwe neza kandi barya neza banambaye neza banakaraba basigaye basa neza kurusha uko bari bari wabi Burundi ahubwo rero ikintu cyabasoba gusa ni ukuprecipita abakuriye indege kuri Goma okazu M23 itara kontrola espace aérien. Yes, nicyo cyabafasha gusa na ibindi ni mu Rwanda kandi bakazaba desarma processus yo kuzataha iwabo ikazaba igoye biciye muri za convention hirya no hino. Ndagushimiye. Très bien. Arakoze cyane reka dusabe Safari nawe avunagure mu kibazo uko jise bigaragara ko atari kuboneka. Safari twumva? Yego ndabumva muhire. Ya ibyinshi oxygen ya bivuze ibyo nari ngiye kubaza byose yabisubije. Nago ndi butinde na masegonde make n'icyo ndi buvugeho. Urabona muri territory M23 yafashe ni igitekerezo cyanjye. Urabona twebwe turi ku mbuga turi kuri internet turi kuri YouTube. Urabona ahantu henshi M23 yafashe za masisi zabonaga na ni icyifuzo cyanjye se is it possible bagashyiraho radio yabo?
kuko ntago tuzajya dukomeza dukurikiriza radio z'abicanyi za Ukapi zihora zibeshya abantu zigashyiraho ibintu byo kubeshya bakivuguruza ugasanga ni ibintu birahonga n'icyifuzo ni kubaza CSE mu bice bya 23 baramutse bashyizeho radio yawe ngiye wivugisha ibintu by'ukuri ngiye ngira ngo yagira ikintu bihindura kari agace ni kanini cyane ngira ngo karuta u Rwanda hafi inshuro icumi so baramutse bashyize radio yabo abaturage ndavuga abo baturage baba abandi b'indani imbere aho ngaho ni ukuvuga ngo ntabwo wabona umwanya wo kujya kuri interineti urabona tuvuze turi kuri SX yahoze ari Twitter abandi bari kuri za YouTube so kari agace rwose kaba baramutse M23 gize icyo gitekerezo rwose cyafasha abantu kumva ukuri kuko aha ngaha turi kuvuga ukuri ariko abaturage baba abandi benye baba abandi bari mu giturage baramutse bagize radio yabo ibabwiza ukuri kugira ngo byabafashe ikindi rero ibi ni igitekerezo cyanjye urabona tufashe wenda na Libya ubu ngubu yacitse mu bice hafi bitanu kuko ari ahantu ubutegetsi butagira urumva n'ibingibi bari kuvuga ngo Rubaya ngo iminara yose iri kuva Rubaya ikagira i Burundi M23 imaze kuhafata ntabwo twabashimiye kubivuga iramutse yafashe mbese uretse mbaza abantu bamwe hari umuhanda ubika umukagi Masisi kandi Masisi ariyo ahava amabuye y'agaciro so iramutse wenda M23 yafashe ngira ngo n'abanywa imitwa ngo powerful country nabo bazagiraho babona ko ibyo bavuze ko bayubeshye ibyo nshaka kugira ngo mvuge ahubwo kuko amabuye y'agaciro ntabwo azajya akomeza ajya mu Burundi buri gihe ibi ngibi rwose bizagira ejo cyangwa ejo I think this January mu kwezi kwa mbere turimo ibi bintu M23 rwose ngira ngo iri kubikora abarundi ndavuga ubutegetsi ndayishimiye neva ntabwo azongera kubibona byo ni hame abyumve amabuye y'agaciro mbere bavuga ngo le coltan de sang bavuga ko abanyarwanda nibo bakoze ibyo bintu ubungubu rekoruta yo muri ya Rubaya tuzayita gute abantu bicwa muri Masisi iyo rekoruta tuzayita gute kuko amabuye ajya mu Burundi akaba mu Burundi akageza hehe so njyewe ni igitekerezo cyane gusa M23 imaze gufata ari ahantu baza aba ngaba bitwa ngo powerful kandi bazaza nabo basinye amakontrakt basinyirira kontrakt kuko bizaba ari igihugu mukino ikindi kintu nangiye kuvuga cya kontrakt wenda bya network kuko nabyo M23 zabirebe neza urabona guhamagara ngo umuntu uri Masisi ni ikibazo ubu ngubu muri eneyo zawo bafite bashobora gushyiraho sinzi ko byashoboka ni icyifuzo cyanyu network bisaba ibintu byinshi I don't know kuko network ni connection ni connection ngira ngo nabyo bazarebe ukuntu babikora so nicyo gitekerezo nashaka kugira ngo nanjye nawe ubundi mwakoze cyane Oxygen wakoze Mr. na Muhire mwakoze kandi muzakomeza aho ngaho thanks murakoze Safari kandi twashimye mu bitekerezo byanyu reka duhe top kivu niba hari commentaire ashyira ku byo waruvuze kugira ngo twakire uyu uzamutse mu kanya Commentaire ni radio yaba ari ya ngombwa ariko je pense ko baba bari bite ku kibazo cyo kubona frequence ko frequence ni igihugu kiyitanga sinizera ko rero ministre Muyaya ashobora kwemerera president Bisimwa ngo amuhaye frequence yo gushyira radio hariya kereka nibakoresha technology yo gukoresha frequence za satellite ibyo byo byashoboka ariko ngira ngo haracyari imbogamizi yo kubona frequence locale yatangwa n'igihugu cya Congo